turabakiriye mwese mu izina rya Yesu kandi tunejejwe nuko muri kumwe natwe muri kino kiganiro ku itorero rya Eden Evangelical Church, tukaba turi mu giterane cya Matimba, itorero rya Eden Matimba. Bagira umugisha wo kubana n'abashyitsi bagiye kutuganiriza cyane cyane ku nsanganyamatsiko twe twari dufite cyangwa se dufite muri kino giterane. Ngira ngo reka duhere mu buryo bwanjye yibwira abatwumva amazina ye, hanyuma tugaruke kuri iyi nsanganyamatsiko. Urakoze cyane. My name is Pastor Charles from Kenya, Nairobi. I work with DCPI Ministries. My name is Felista Benjamin Evangelist from Tanzania. I work with Kingdom Premiers in Africa Ministries. I'm going to Apostle Sara Specioza. Yitwa Pastor Ndigirende Faustin, ndi umushumba w'itorero Kinyeri Evangelical Church mu karere ka Kinyeri. Abatumirwa bacu barakoze, nanjye nitwa Pastor Rurangwa Fred, nkaba ndi umushumba mukuru w'itorero rya Eden Evangelical Church mu Rwanda. Murakoze rero abashyitsi bacu, karibu sana. Hanyuma bakurikije kwa Giswahili ndetse n'Icyongereza turaza kujya kwivanga, ariko icyo tugamije ni ukugira ngo tugire icyo kiganiro, hanyuma dusesengure n'abazatwumva bamenye n'iki iyi nsanganyamatsiko yari ihatse, n'iki abantu bakuye aha ngaha. Igiterane cyatangiye ku wa kabiri kizasoza ejo ku cyumweru, ariko uyu mwanya tubonye kugira ngo abantu bumve icyo bishatse kuvuga. Tujye gusoma insanganyamatsiko. Iyo tumara gusoma insanganyamatsiko, ndaza kwifashisha aba turi kumwe, hanyuma buri muntu aragenda ayisobanura uko umwuka ari kumuhishurira, kungurana ibitekerezo tubazanye. Aha ngaha turi mu kiganiro, ntabwo ari mu iteraniro, ntabwo ubaza. Afite uburenganzira bwo kubaza, abari hirya yanjye bafite uburenganzira bwo kubaza, kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Biravuga ngo nitumenye ukuri, ukuri niko tuzakubaza. Tugeze mu gihe rero kugira ngo abantu basobanukirwe bamenye ukuri, ukuri kw'ijambo ry'Imana. Niba insanganyamatsiko ihari, hari icyo ivuze, hari n'icyo turi buhakure, hari package ugomba gukura aho hantu cyangwa se muri iyo nsanganyamatsiko. Kuko ndabizi neza umwuka w'Imana aho wayitanze aba afite impamvu kugira ngo abantu bagire ikintu bungukamo. Rero insanganyamatsiko nk'uko twese tuyizi, kugira ngo n'ufite bibiliya y'icyongereza ngo ufashe, iraboneka mu bice muri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 15 umurongo wa 19, aravuga ngo yampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka wera. Ibyo byatumye nsohoza ubutumwa bwiza bwa Kristo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera iruriko uko bimeze. Reka nsubiremo 19. Yampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka wera. Ibyo byatumye nsohoza ubutumwa bwiza bwa Kristo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera mu bigo. Yesu ashimwe cyane. Ndi kumwe n'abantu batumirwa turi mu kiganiro nk'uko bamaze kubibwira, turi kumwe n'abashyitsi nk'uko mwabumvishe baturutse mu gihugu cya Kenya. Pastor Charles,
turi kumwe na none nkuko yabibwiye Evangelist Fester ndetse na Apostle Sara n'umushumba Ede. Turashaka kugira ngo badusangize ku cyumba bari kubabwira ku bijyanye n'insanganyamatsiko, na cyane ko bamaze iminsi bayizi cyangwa se bayivugaho nk'abantu bakuriye cyangwa se nk'abantu b'Imana, kugira ngo tubashe twese kubisobanukirwa no kubyumva. Nuzabyumva cyangwa se uzakurikiye YouTube yacu azamenye ngo imbaraga zaduhawe cyangwa se imbaraga, izo mbaraga ni izihe, ibyo bimenyetso n'ibitangaza ni ibihe. Utarasobanukirwa, utarakizwa akamenya izo mbaraga umuntu azibona ate, ese izo mbaraga zitangwa nande? Yesu ashimwe cyane. Icyo ni cyo ikiganiro kiba kigamije. So ndashaka kugira ngo duhere na none ku buryo bwanjye, Pastor Charles aragira icyo avuga kuri iyo topic in brief, asobanure uko umwuka w'Imana amubwira, hanyuma kugira ngo tubashe gusobanukirwa nasoza turi bwakire Sister Fester and ukomeze. So, Pastor Charles, welcome. Want to elaborate on this theme, and our viewers and people who visit our website, I mean our channel, and get to know. Thank you. Thank you, Bishop, for that privilege to elaborate the theme of this conference. In the book of Romans, chapter 15, verses 19, as we have read, the Bible says that even as my preaching has been accompanied with the power of signs and wonders, and all of it by the power of the Holy Spirit, the result is that starting from Jerusalem and around Jericho, I have fully preached the gospel, faithfully executing and accomplishing, carrying out full good news of Christ in that entire. Now, maybe I will begin by giving the background of this. These are the words of Paul, and before verse 19, we have read verse 18, where Paul was saying that I will not venture to speak thus of any work except what Christ has actually done through me. So according to me, the impact of our work in Christ, it is when we allow God to work through us. So Paul gave or made himself available for God, and that's why in verse 19 we have seen that the signs and wonders are accompanying the kind of preaching that he is doing. So we need to be available for God. What we have just said is that before we come to verse 19, we have verse 18, which is our background. Mbere y'uko tugera ku murongo wa 19 ubu dufite mu nsanganyamatsiko, yeah, Paul said that I will not venture to speak. Yes, to speak. Paul yaravuze ngo nahawe imbaraga n'ibimenyetso. I will not speak of any work except. Ntabwo navuga ku murimo wari wose uretse. That Christ has actually done through me. Ntabwo navuga ku mirimo Yesu cyangwa Kristo yakoze muri iki. Now that word through me catches my attention. Ibyo yaravuze ngo ibyo yakoze muri iki, ibyo nibyo bimpa gushimikira. So, we can offer ourselves, make ourselves available for God to use, I mean to do his work through us. Hanyuma twe tukiha Kristo kugira ngo akore umurimo muri twe, maze dukoreshe. And now that serves as the base of the first 19. Ibyo ngibyo nibyo umurongo wa 19 ubundi ushingiraho. Where he says that now, even my preaching has been accomplished with the power and signs and wonders. Noneho niba avuga ngo nahawe ibimenyetso, nahawe imbaraga n'ibimenyetso n'ibitangaza. So the impact of the gospel that we are going to preach, ingaruka cyangwa se umumaro w'ubutumwa tuvuga, it all begins by offering ourselves for allowing God to use me to work, to do his work through us. Yemerera umwuka w'Imana gukorera muri twebwe. And that's what we call impact. Ibyo ni byo twita umumaro.
Number one, you need to realize who are you. Chambere, ugomba kumenya gusobanukirwa n'uwo uri we. Number two, you need to realize what God has called you to do. Icyakabiri, ugasobanukirwa icyo Imana yaguhamagaye gukora. Number three, you need to understand how to do it. Icyagatatu, ugasobanukirwa uburyo ubikora. So, according to our theme of the conference, dushingiye ku nsanganyamatsiko y'igiterane cyacu, entirely we encourage to be available for God, so that even our preaching shall be accompanied by signs and wonders. Dusabwa kwiyegurira Kristo kugira ngo n'ibyo dukora n'ituvuga mu bumwe bwacu biherekezwe n'Umwuka Wera. And also in verse 20, if I can when I preach it. Hanyuma mu murongo wa 20, he continues to say that that's my ambition has been to preach the gospel. Aravuga ngo nicyo cyanteshaga kuvuga ubutumwa, not where Christ's name has already been known. Bita nuko aho Yesu Kristo yari azwi, but to build on I build on another man's foundation. Hanyuma ahubwo nubakira ku rundi rufatiro. So according to God, dushingiye ku ntumwa Paul, he set a demarcation between our work and God's work. Yashyizeho urugabano hagati y'imirimo yacu n'iye. We should not only preach the gospel where it has already been preached. Ngo ntituzabwira ubutumwa gusa aho bwabwirijwe. God has not called him to build your own kingdom. Ntabwo Imana yaduhamagariye kubaka ubwami bwacu. But if you adopt the kingdom mindset, ariko iyo uzanye imyumvire y'ubwami bw'Imana, you will empty yourself before him, hanyuma imyumvire yawe ivamo, and signs and wonders will be shown. Icyo gihe ibimenyetso n'ibitangaza bihagaragara. Dayo ikigo muri kwisha. Murakoze cyane. Arakoze cyane ku bisobanuro duhaye Pastor Charles. Imana iguhe umugisha. Asobanuye neza ku bijyanye n'insanganyamatsiko. Nanone reka dukomeze abaze Sister Vesta. Because it's so nashukuru Mungu kwa ajili ya conference na ni kitu adimu sana kwenye kanisa kwa sasa. Ukisikiliza mtumishi wa Mungu Mtume Paulo ambaye wote tukimwangalia tunaona kwamba alikuwa ni mtu mzito. He was a big man of God. He was a strong man. He has done so much for his ministry. People are getting saved, people are being healed. Ni rahisi kuona kumchagua yeye, kwaona kama vile ilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. But the truth is, it wasn't just him. If you read throughout his letters, utaona namna ambavyo kulikuwa ni mchango, matokeo aliyopata, the success he had in his ministry was the contribution of so many people. They were the ones giving. They are the ones praying for him. They were the ones encouraging him. And when you are a minister or a man of God, people think you are very strong. You don't need encouragement. You don't need to be encouraged. Maybe there are times you get tired. There are times that you feel like quitting. People think you are a powerful man of God. But the truth is, there are times even people of God, men of God, they get tired. Their strength is their people, the people who stay to them. People who choose to go hand in hand with men of God. They are the vitamin for the men of God. So I would like us to take note kwenye hiyo sehemu ambayo Paulo anasema mimi Paulo. Wakati anasema mimi Paulo, nyuma yake kuna jeshi kubwa la watu. People chose to go and walk with him. That's why his ministry was so successful. Ndio maana anafika sehemu pa kusema nimehubiri fully, I have fully preached. The fulfillment of his ministry was based on the hands of the servants of God
who gave their clothes maybe, gave their food maybe, they prayed for him, they took him at his hand, walimshika mkono, wakamwambia, unafanya kazi nzuri, wakati yuko gerezani, walikuwa hapo karibu na yeye, wakamtia moyo. Vipindi vingine ni vigumu watumishi wanakutana navyo, ambavyo nobody wants to be close to them, kwa sababu shetani yuko kazini, anavuruga, anachafua kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu. Nakuta saa nyingine watumishi wanapata opposition even from the Christians. Wakati wa Kristo ndio tunatakiwa tuungane pamoja, tuwashike mkono, tuwatie moyo, tuwaongoze kwenye njia sahihi. So I want to strongly recommend that we as Church of God, we are the part of the success of the ministry of Christ in this world through these ministers, the pastors, the evangelists, and somebody, and everybody who becomes a good. Narakote chane kumana prongu soa tabahe maa mungu kisha tulisha kumeshe nashaka kuwaza aposo sana iyo dusomye iki cyanditswe icyo tukiriho kuko tubihatse iterana cyacu mu magambo Pawulo yanditse yandikira Abaroma n'urwandiko yaravuze ngo yampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga zikomeye n'ibimenyetso n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka wera. Apostle, iyo insanganyamatsiko uko ari hafi ikubwira iki? Icyo wasangiza abazatwumva kugira ngo basobanukirwe izi mbaraga yahaye amagambo n'imbaraga z'imirimo n'ibitangaza zikomeye? Umuntu yabyumva gute? Umuntu utarakizwa yakoramo iki? Yashakiramo izo mbaraga? Abakozi b'Imana batusobanuye neza mu magambo n'urugendo Pawulo n'ibyo ashaka, ariko ndashaka nk'umunyarwanda udusobanurire byimbitse kugira ngo umuntu wese uzadukurikira ndetse n'abari muri uru rusengero ko badukurikira babashe kumva, bagire ikintu batahana kijyanye n'imbaraga umukristo agomba guhabwa. Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane Bishopu. Kigira cyateganyije insanganyamatsiko yo guterana mu by'ukuri jewe uko nagiye mbyumva cyangwa uko twagiye tubiba mu guterana twumva twabanje kumva mu buhamya intumwa Pawulo yabwiraga itorero ryo muri icyo gihe ry'Abanyaroma, ababwira guhamya ibyo Imana yamuhaye, anababwira n'umusaruro gifitiye umwami w'Imana. Avuga ati Imana yampaye imbaraga, yampaye ijambo ryayo, ibyo imbaraga impa gukora ibitangaza by'ubuntu n'umwuka wera kugira ngo mbashe kubwiriza abantu bose ngere ku n'ubuhamya yatangaga. Ni nk'uko navuga ngo Imana yampaye ijambo ryayo, Imana ifite imbaraga n'imirimo n'ibitangaza kugira ngo mbwirize Abanyarwanda kuva mu burasirazuba nkagera mu burengerazuba. Niko numva ubuhamya yashakaga kubwira itorero. Icyo byatwigisha rero muri iki gihe natwe nk'itorero cyangwa icyo ijambo ry'Imana ribwira abadukurikiye nuko hari imbaraga z'Imana zikora ibyo bitangaza. Ikindi cya kabiri, imbaraga z'Imana Imana ishaka guha abantu ngo zikoreshe ibitangaza Imana zitanga kugira ngo umurimo wayo ukorwe. Kandi ikindi cya gatatu, Imana ishaka kubona bizima. Ni byiza rero nk'itorero ko tumenya ko izo mbaraga zihari, ubwo Pawulo yazihawe natwe twazihawe cyangwa natwe twarazihawe. Ndashaka kugira ngo nawe ngo Pastor Faustin turatumwakira kumwanya, ariko ndashaka kugira ngo nawe gire icyo kubaza nk'umuntu
nuko imana bacishijemo ino sanganya matiko akayibo hanyuma uyu munsi akaba ari turimo kugenderamo kuva kuwa kabiri kugeza ku cyumweru twanakurikiye n'uyu mwanya wo muri iki kiganiro kugira ngo tubiganire pasajeri nk'uko iyi pasaje iki cyanditswe kiri nk'uko twakibonye ku nsanganyamatsiko mbere ku murongo wa cumi n'icyenda haravuga ngo mugiye musubire uyampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka wera ibyo byatumye usohoza ubutumwa bwiza bwa kristo uhereye i Yerusalemu ukazinduka ukagera i Yeriko Pawulo aravuga ku mbaraga z'umwuka wera twabonye imbaraga zisobanuye ariko hano aragira hepfo akavuga ngo yampaye n'imbaraga z'umwuka wera zimbashisha kuzenguruka i Yerusalemu ndetse n'i Yeriko uzabyumva uzumva icyo kiganiro akabaza impamvu y'insanganyamatsiko turashaka kugira ngo tugire ibisobanuro birambuye mu gatatu izi mbaraga z'umwuka wera n'imbaraga z'ijambo ry'imana uhereye ku murongo hejuru turashaka kugira ngo ubiduhurize ubiduhurize n'ubihuza ubikore n'interuro imwe abantu baje gusobanukirwa iki giterane cyari kigamije ndetse n'abakijijwe bamenye ko izi mbaraga bagiye kuzihabwa kuko iyi ni insanganyamatsiko kandi umwuka w'imana witanga hanyuma ikagira imbaraga wadufasha ugahuza ibice bibiri kugira ngo twese noneho dufate paketi imwe ihuriyemo insanganyamatsiko mpaye guhumisha murakoze cyane Bishop Kuvuru kugira ngo cyangwa ikiganiro mu by'ukuri nkanjye nyoboye itorero cyangwa nkanjye ufatanyije n'abitara kuratinda cyo giterane itorero ryacu duteze amatwi cyangwa bari kumva abantu kureba ryitwa Eden Evangelical Church. Eden ni ahantu kubaho kw'Imana bikurikije kuko Imana yashyize imigenzi yayo Adamu na Eva abashyira ahantu hayo hihariye aho izajya ibasura amanywa n'ijoro mu byo basoma abana y'umunsi w'undi. Itorero ryacu rero twizera yuko cyangwa iryo zina ryitwa Eden aho twari kumwe twizera yuko abantu bari mu Eden bagomba guhora bagize ukubaho kw'Imana aho Imana igenda igenda aho Imana ikora imirimo yayo Imana ijyanye n'abantu bayo amanywa n'ijoro aho Imana ikora umurimo wayo mbese gusana neza abantu bayo n'Imana. Hanyuma rero twagiye ku itorero ry'igihugu bari itorero ry'ivugabutumwa duteguje iteranye natekereje mbaza Imana mu mutwe cy'ijambo twakoresha insanganyamatsiko ki twakoresha maranya ngo ukwezi n'igice nibwo gusubira numva ari ibyo byinshi mu mutwe wanjye ariko ndabusubira umunsi umwe nikoresha natunga avuga rero nubwo n'Imana itarimo kumfungira reka nubwo ibyo twita turi kumwe gutora ntabwo ariko gutora ndatora yewe nkakora nkanjye ariko nkumva umwuka w'Imana yakugendeye mbongera ndagereka kugeza ku munota wa nyuma ntibyo gukoresha ntibyo gukoresha positazi no kujya gutangira ku rwanda cyangwa se ku maradiyo Imana ni byo yambaye umutwe w'ijambo wo mu Baroma 15:19 kuki yanjyanye hariya hantu ni uko nari mfite umutwaro umutima wanjye mbwira ngo nta gitorero birimo gukora ukurikije akazi gahari ko gahagaze abantu barakizwa bakaza kwicara umusigiro bakicara umunsi ku wundi bagasimba bakabyina amakorari bakora imiryango bagasaba amafamiye umusigiro ugasanga mbese itorero rirasusurutse abantu bubaka tugatera amarangi bakora ibyo dukora mu rusengero ariko hanze abo twasizeyo nta butumwa kubageraho abantu nibo batekereza cyane ukabona Imana ibabajwe n'abantu bari hanze barimo gupfa batewe mu byaha batewe kutamenya
itorero dukeneye imbaraga nizo zashoboze Pawulo nizo zashoboze umwami Yesu umwami Yesu akimara kubatizwa kiva mu mazi gutya ngo umwuka wera aramumanukira ngo ijuru ryamukingukira ngo dore umwana agikunda kandi yishime ako kanya barahaguruka agenda atangira kujya kuvuga ubutumwa arageragezwa kujya kuvuga ubutumwa avuye ibitangaza byaba mu buryo butandukanye Pawulo rero nawe nawe twavuze ahangaha nk'uko ijambo ryatubwiye nawe imbaraga yarafite ijambo ariko imbaraga zamushoboze kugera ku mbere y'isi agashinga amatorero birimba agatangiza agataba abakurikiye abirimbo n'ubwo bihanaga kuri njye ariko ni kukuri naravuze ngo uyu munsi dufite amatorero abantu benshi b'abakozi b'Imana bafite amagambo ariko nta mbaraga wabyumvise kuko abantu bikoreye ibitabo bikoreye amateoloji doctora maitrise muri teoloji n'amaseritifika menshi ni ukuvuga ngo ibijyanye n'inyuguti bafite gute barabizi barabifite pe bimpaye gutekereza nigeze kubona afata video umwana w'umukobwa ari muri bya bihugu by'abarabu nzi niho hari umuhigiza nkabona noneho uwo mwana w'umukobwa yarimo wenyine icyo gihe aza gusaba ijambo umugabo w'umuyisilamu amuha ijambo akwetubwira amazina yawe n'icyo ukora hanyuma ubaza ikibazo arangije abaza ikibazo kijyanye n'ijambo ry'Imana umugabo w'umushehe arahaguruka aramubwira ngo wamwana we uwo Yesu uvuga ndamuzi n'iyo bibiliya uvuga narayize ndayikurusha abantu bakabona umwana w'umukobwa aramusubiza ati ndabizi warayize ariko kwiga bibiliya ni kimwe no kugira umwuka uyigusobanura ni kimwe niko yamubwiye aravuga ati ngiye mfite umwuka w'Imana unsobanurira bibiliya ariko wowe warayize undi aramubaza ngo umwuka ni iki nawe sinakubwiye ko ejo uvuga utabizi aravuga ngo mbere na mbere hariho ijambo yabanye n'Imana kandi ijambo yabanye n'Imana nta cyaremwe ku isi cyaremwe nawe undi noneho ntiyabyumva aravuga ati kaguhe urugero yitwaga ngo ni Dr. Zakaya Knight arambwira ngo uwatandukanya Dr. Zakaya Knight na can you separate Dr. Zakaya Knight from your wife undi ntiyasobanukira ati nk'uko utabisobanura bitatandukana niko Kristo atatandukana nande nashaka rero bimpaye umukuru uvuga ngo kumenya kugira ibitabo byinshi siko kugira imbaraga gukomera cyane n'aya mazina ari inyuma yacu n'ibindi n'ibindi ibyo ntabwo ari ibituma igituma bishaka ni ukugira umwuka w'Imana akagusobanurira ibyo wize ayo magambo ni imbaraga ze Pawulo ibyo yavuze umurongo wa 20 ngo uwo mwuka wera washoboresheje kugenda kuzenguruka i Yerusalemu n'ibiriko wumvise ukuvuga ngo yarize arabimenya ariko akenera ikindi kintu gikomeye cy'umwuka w'Imana n'imbaraga abasha kugira gute kuzenguruka ibyo rero byavuye hehe byavuye mu gusenga ntabwo tuvuze ko kwiga ijambo ry'Imana ryo abantu barindwa oya ijambo ry'Imana nigeze kubona hari ibintu bibiri bijyana
icyambere gusenga icya kabiri gusoma ijambo ry'Imana. Iyo uri umuntu usenga ukaba uri umuntu usoma ijambo ry'Imana, uba ufite pakeji yuzuye ikubashisha kugira imbaraga. Kuko Yesu ari ku musozi asenga, Satani yamubwiye amagambo aramubwira ngo ariko urashobora imitima bahinduye ibiganza, aramubwira ngo handitswe ngo ntabwo umuntu atunga n'umutima gusa, arongera aramubwira ngo handitswe ngo. Abyumvishe ni ukuvuga ngo yari ari ku musozi ashaka imbaraga, ariko nanone yari azi ijambo ry'Imana rijya gute rivuga. Umukristo ugomba kugira kombinesheni y'ibyo bintu bibiri bikakubashisha kugira imbaraga, hanyuma ugakora ubushake bw'Imana. Uyu mupasiteri yatubwiye ngo yakoresha ijambo ryitwa empty. Muri wowe ubundi empty ni nko gufata ikijerekani cyari cyuzuye amazi adafite umumaro ukagiturika ukayakuramo ugashyiramo andi yo mu macu. So Pawulo Imana abanza iramubwira, ibanza igukuramo ibya kera, hanyuma imushyiramo umwuka wayo, imuha n'imbaraga, noneho abona icyo gukora kiri imbere ye, amara kuzenguruka avuga ati rero uyu munsi ejo twebwe umara kwiga wasohoka ukavuga ngo nabaye pasiteri, mukeneye kujya gushaka za mbaraga kugira ngo ubashe gukora ubushake bwawe, hanyuma twagendeye tugatangira guhanura Imana itanze, tugatangira gusunika abantu bature hasi ngo tugaragaze ko dufite imbaraga. Abyumvishe tugatangira gutuma abantu bagenda bakunekere bamenye ko aposusara ukorana no kubayeho, ngo nuhagera uhite umubwira iby'urugo rwe, hanyuma agakurikire kuko yakoranye n'umwuka w'Imana. Abyumvishe ntabwo ari ko bimeze, ariko Imana iyo ufite umwuka wayo n'imbaraga zayo, iyo uhageze Imana ikubwira icyo ishaka kugukora. Izo ni zo mbaraga. Haleluya. Aha ndashaka nanone kugira ngo wenda twubakire ibibazo nk'ibi cyangwa bitatu tuva ku audiyensi. Pastor Prosper umuyobozi w'itorero rya Nede mu karere ka Kirehe, ndashaka kugira ngo nawe ugisobanurire amagambo magufi, ni gute umuntu kwanza yoni yavuze ku cyanditswe kirimo icyapa kimwe cy'icyaro mirongo umunani avuga ngo icyo akoze muzahabwa imbaraga uwo mwuka abamuke. Ndashaka kumubaza umuntu uzadukurikira cyangwa uri badukurikira ashobora kwibaza ko ari we gikizwa, ndashaka kumubwira iby'uburyo nakwakiriye impano. Hanyuma aba bantu yarasoma agasanga intumwa za Yerusalemu zijya mu cyumba cyo hejuru, hanyuma agahera aho ngaho yahabwa umwuka wera ati ni ayahe mahame nakurikiza make wera ni menshi ariko dukuye make kugira ngo iyo mpano ayakire nawe abone umwuka wera, hanyuma atangire kugira ibyo atabonaga, atangire kugira imitekerezo itandukanye, atangire kugira imbaraga, hanyuma zimusunikire kujya kuba ubutumwa umaze kumbatiza. Tugana mu bishopu ni byiza ko abakristu koko cyangwa se abandi bantu bashaka kugana kristu bamenya uburyo bwo kwakira izi mbaraga z'Imana, kuko nanone ahindutse akaba umukristu ariko ntiyakire izi mbaraga z'Imana nanone ntabwo yagera icyo cya kibazo cyo cy'abantu bagenda mu kigare bagenda batazi imbaraga z'Imana ariko bakitwa ngo abakristu babakije. Rero kugira ngo umukristo cyangwa se uyu muntu uje ashaka kristo ngo ahabwe imbaraga, icya mbere ni ukubanza kwegera Imana kandi agakingura umutima, kwegera Imana agaha Imana umutima noneho akarushaho kwinjira mu buryo bw'ubuzima, kuko izi mbaraga Imana yarazitanze. Umwami wacu Yesu Kristo yavuze ko
abazamwizera bose bazahabwa izimbaraga ukuvuga ngo imbaraga zirahari ahubwo ntakeneye kugira ngo abantu begere gusenga bafate umwanya umwanya ubundi bisaba gutanga rero abatwumva nabagira inama ko nubwo utanga umwanya mbere yuko ushaka izi mbaraga utanga umwanya wawe ugafata igihe cyo gusenga kubera ko izo mbaraga zatanzwe kandi zikane Imana ikibona ko icyo kintu supara akazikurizaho rwose kandi ugatangira kumva mu buhamya kubera ko imbaraga zimanisakuze cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'Iyudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Yesu ashimwe cyane. Ijambo hano ritubwiye ko tuzaba abagabo bo guhamya ari uko tumaze kwambikwa imbaraga kandi twasobanukiwe ko imbaraga tuzikura ku gicaniro. Uyu munsi ikintu kiriho ntago akenshi abantu dushishikariye igicaniro si uko tudasenga si uko abantu badasenga ahubwo ikintu cyabuze akenshi tuba mu masengesho ariko tubakora iki ni gute icyo kintu cyagera mu nsengero zose kuko ni cyo Imana ishaka ishaka ko twubaka igicaniro dufite supreme igicaniro cyubatswe nk'uko Uwiteka abishaka kugira ngo duhabwe izo mbaraga ntabwo zizapfa kuza gusa ahubwo zizazaguma n'uko twebwe twihaye gahunda tugafata igihe kinini cyo kugira ngo dusabane n'Imana noneho za mbaraga zamara kuza tugasohoka. Uyu munsi hari ikibazo cy'uko dusohoka tukagenda nta mbaraga turahabwa ugasanga ubutumwa bwacu nta mbaraga bufite nicyo kibazo nabazaga Imana ibafashe. Yakoze cyane Bishop kandi yarakoze cyane Pastor Christophe ku bw'icyo kibazo abajije. Icyo kibazo buri wese akibaza buri wese akibaza ibyerekeranye no gukorera Imana muri iki gihe mu gihe cy'umubyutsi. Ijambo ry'Imana mu Migani ku gice cy'umunani ngira mu murongo wa 17 aravuga ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambaye. Umuntu wese ukunda Imana agashyiramo umwete wo kuyishaka arayibona. Iyo Imana yaje ejo bwite yihishe Imana yaje izana n'imbaraga zayo izana n'ibimenyetso n'ibitangaza by'Imana koko zariho umuntu yari umupagani aravuga ngo Imana ifashe kuko azi ko nta kindi gishobora kurusha Imana amaboko ibitangaza byose biva ku Uwiteka. Ikintu rero tubura ni uko gushaka Imana gutindana n'Imana. Niyo mpamvu Imana igutegeka muri iki gihe kuba ku gicaniro kuba batambye ku gicaniro tukubakira Uwiteka igicaniro gihoraho. Impamvu abantu bagenda batwara imbaraga nk'uko Pasiteri yabivugaga bagera imbere bagasanga nta kintu gihindutse ni uko Imana tuyipipa. Dushobora gutinda mu nama, dushobora gutinda mu bukwe kuva mu gitondo tukageza saa sita z'ijoro ariko ntabwo byoroshye ko abantu bemera gutinda imbere y'Imana. Abantu batinda mu mashuri bakazavayo diplome bazifite nubwo byabasaba imyaka 2 cyangwa 3 ndetse cyangwa imyaka 10 ariko imbere y'Imana ntitwemera kuhatinda ngo tuhavane diplome arizo mbaraga zayo. Imana rero irashaka ko twubaka igicaniro kuko igicaniro kitazima nk'uko tubisoma mu Bibiliya mu gice cya 6 uhereye ku murongo wa 1 ukajya ku murongo wa 6 tubona ko abantu bajyaga imbere y'Imana bahahoraga mu kumanywa n'ijoro ngo ku gicaniro rw'ubuzima umutambyi wese akaza imbere y'Imana agahora yerekeza. Icyo bisobanuye rero muri iki gihe cyacu ni ukuba imbere y'Imana amasaha menshi tugakomeza gusenga. Igihe rero kirageze kugira ngo itorero rigire igicaniro gihoraho duhore turi mu masengesho ahoraho atazima tumenye ko turi abatambyi tumenye ko turi abakozi b'Imana. Niba umuntu ari umukozi w'Imana
naje gukorera umuhaya kazi amaze kubona ibikoresho. Yes. Tujye mu kazi tumaze kubona ibikoresho. Niba bitaraboneka duhabe imbere y'Imana ibanze ibi. Nicyo gicaniro uko gutinda imbere y'Imana niko guhorana n'Imana. Imana irabumvishe. Yunganya ibyo twahamyaho twabona izi mbaraga kuko ni koko haza aha ngaha hari ubundi bwami hari ubwami bwo turwanya burwanya n'ubwamiyo buri bwami bwose rero bukinga busa bugira n'imbaraga zabo kandi ahari umwanya bari n'imbaraga z'ubwami bwe bubashije uburinze kugira ngo bashobora kuvura rero hanze hagashaka kujya kuri ubwo butumwa ntabwo twagiye ngo budafite isumba ariko nk'uko yavuze ati itangiye kubaho igicaniro gihoraho mu rusengero gusa Christophe yavuze ngo tudafite ibicaniro bifite disipurine disipurine ni iki disipurine ni ikiraro gihuza wowe nawe ushaka kugera aho ushaka kugera harahari nawe urahari ariko igituma uzahagera ni ikiraro icyo kiraro cyo cyitwa disipurine udafite disipurine rero aho ushaka kugera uzahora uhavuga uharirimbe uhora uhavuga umare imyaka ivuyeho usaze utegereje ushyiraho disipurine yo kugira ngo uzagere ahantu navuga rero ngo itorero rya kirisitu bikeneye gushyiraho disipurine bikeneye gushyiraho ikiraro ikiraro rero iyo disipurine bari kuyatumba tuvuze ngo ziraduhura wa sangahe izo saha niyemeje yitaba disipurine yayo yubahiriza urugero nk'uko twariyemeje turimo kubikora tubigerageza ya abantu babizamo gake bavamo bakabyibagirwa ariko bagasanga yarakoze cyane akoso kongera gusobanuraho cyane ku gicaniro avuze ukuntu tugomba kwiha gahunda yo gusenga haba ari mu ngo zacu cyangwa ku rusengero ariko uje ko nanjye nagira ngo nongereho akandi kantu gato cyane bavuga ngo iyo disipurine uba ukwiye kuyijyana ikagenda imeze nk'uko ijambo ry'imana rivuga kuko hari umukozi w'imana ejo bundi watwigishije Pastor Charles yaratwigishaga avuga ngo hariho iminara abantu biyubakiye iyo minara y'abantu bayiyubakiye mugenda mukurikiza amategeko y'umuntu kuko uwo munara niwe wawubatse rero mugomba gukurikiza amategeko ye ariko iyo muhagaze ku gicaniro gukurikiza amabwiriza y'imana icyo gihe mugenda mumeze nk'uko imana ishaka ndetse nashimwe cyane urumva rero ni ikintu cyiza cyane ko dukurikiza gahunda y'imana twubaka igicaniro igicaniro rero kirubakwa hariho uburyo dusenga turi ku gicaniro ubwo buryo bwo gusenga turi ku gicaniro nayo ni inyigisho umuntu yigishwa mu byanditswe byera akabimenya niyo mpamvu tutaratinya kubwira abadukurikira abakurikira icyanya ya Eden Church ngo tubabwire yuko hariho amahirwe yo kumenya uburyo wakubakira igihe cyane yewe rero n'umutware wanjye Pastor Christophe twahawe umuhamagaro n'imana wo kugenda twigisha abera kubaka ibicanwa haba ari mu ngo zabo cyangwa ku matorero yabo umuntu wese rero uzashaka kugira ngo tumufashe kumenya kubakira igihe cy'icanwa aba bayobozi ba Eden ni bamwe mu bantu bazagufasha kugira ngo mana kumunisha aha cyane nsola ngo duhaye n'ubutumwa cyangwa ikamaje ntambwe amahirwe n'uruhare rundi ufite ikibazo ushaka ko tugana ku musozo uri mu gihugu cyane ya agendisha kushetse kuko isi digested the topic and also the name of the conference. That is Romans chapter 2 verses 19. To me, this is not only meant for us as servants of God, but it is meant to all those who have received Christ, that God is ready to work to bring anyone that's available for him, not only for pastors and bishops, but any vessel that is available. Especially what the Bible says in Acts chapter 1 verse 8, that you shall receive power. This is not only meant for pastors, it is also meant for all individuals, if you accept Christ,
even you giving yourself to Him as a person, you're going to be filled with the Holy Spirit. And He says that, and you shall become my witness, not only to them, Jerusalem, to them, Samaria, to the other. So God bless you so much for that. Thank you, Bishop. I want to thank you for participating, but napenda kusisitiza kutokea kwenye kona ambayo kama ambapo tumeona nguvu za Mungu zinaweza kufanya kazi kupitia maombi, kupitia kusoma neno, lakini ukipata hizo nguvu unazitumiaje? Moja ya sehemu, one of the places I exist, because it's the area that people forget, is to lift up men of God. And that's what a ministry is in my heart, to see that the power of Holy Ghost will be there when we, as a church of God in unity, we stand to lift and to take them forward, the men God has put in front of us. Thank you. Thank you so much. If from there, Mr. Sara. Murakoze cyane nanjye ijambo rya nyuma nabwira ni ukubwira abadukurikira mu gihe cy'umubyutse cyasohoye itorero ry'Imana ryitegure gukorera Imana mu mbaraga z'Umwuka Wera no mu gukiranuka kandi twambare imbaraga zo gusenga kugira ngo dushobore kubona izo mbaraga duhagarare ku gicaniro twegere Imana nayo itwegere dukore umurimo w'Imana kuko ari igihe cyacu bitaje gutwara itorero kugira imbaraga zo kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo n'abatarihana bihane kandi n'abihaniye turusheho kwezwa kugira ngo Kristo natunguka ku bicu tuzamusanganire tudafite ubwoba tutabubera. Imana ibamugisha. Dushima Imana kuko ko mwakomeje kudukurikirana iki kiganiro kugira ngo nanjye mbabwire iri jambo dukurikiza iki kiganiro ni ukuri izi mbaraga kuzakira isezerano ryacu. Iri ni isezerano tutagomba kwirengagiza kandi mwongere kwibuka ko ubu ni ubutware Imana itugaruriye bwa butware twatakaje mu gihe cy'ikiremwa Satani amaze kwinjirira umuntu agakora icyaha habayeho gutakaza ubutware n'ubushobozi yari afite. Rero Kristo yongeye kuduha ubushobozi imbaraga izi mbaraga rero mureke tuzagire kuko ni izacu kandi twamaze kugirwa inama kuko ziboneka n'uburyo tugomba kuzikoresha. Imana ibahe umugisha. Ndasoza buri wese rw'agaciro kandi ntabwo imbaraga z'agaciro ni Paul n'ibimenyetso bitangazaga kugera mu kintu n'umwe hari abarujya numva ku ibyo by'ibyo ngubyo ngo Yesu abikoraga ngo imbuga zabikoraga ndagira ngo tubatangarize ukuri yuko muri Yohana 10:23 avuga ngo nubwo no kunyizera azakora imirimo nakoze ndetse n'iyo ntakoze azayikora. Kugira ngo tubabwire itorero igihe cyacu uwizera wese igihe cyacu ibimenyetso bitangaza kugendana natwe yagutusha gukora icyo kwisi yakoraga no ku isi isi yagiye mu ijuru yasigiye akazi nutagakora ntawe uzakagukorera kandi uw'agaciro kwiye nyakakora barabizeye ko ugakiza koresha icyo gushyire ku isi gukora azavamo n'ipabusa Imana yakugira uw'agaciro Imana yatumakomera amashyi. Ok Imana ibahe umugisha. Turashoje nimeze mbashimire abashumba kuba mwabaye muri iki kiganiro bakumva Imana ibahe umugisha ndetse n'abazakurikira iyo radiyo nyuma Imana ibahe umugisha kandi urusheho gusobanukirwa menye isoko y'imbaraga menye isoko y'imbaraga mu bumenyi bw'Imana no gusenga ndetse n'igicaniro kuko ni isoko y'imbaraga. Rero reka dusoze tubashimira hanyuma tuniragize Imana kugira ngo Imana ishe kubana natwe. Data tuvuganye natwe ibisobanuro byinshi waduhaye guca mu ijambo ryawe kugira ngo Mwami tubashe gusobanukiwe neza ko kukumenya Mwami Imana yacu tukagusobanukiwe tukagaho ibyaha kuko kujijuka kandi Mwami ngo uri imbere yawe niho dukura imbaraga kugira ngo tubashe gukora umushinga w'umugisha
abantu bose abashumba abari hano umugisha abari imbere yacu umwami bakurikiranize banabazanye ibibazo komeza kubagura ubagirire neza izina ryawe komeza gushinga hejuru komeza kubana natwe rero kandi neza yawe komeze kuganza muri uyu murimo wa Ede umwuka wera komeze kuganza ategeke umwami kuri byose ugirireho umugisha kandi tukubone kuri Imana yakwiringiye tubahe ikibi cyawe dusabye twizeye neza na Yesu Kristo umwami wacu amen amen.